ni nko kwiyumva nk'aho ari rya joro ryacu rya mbere, bimeze nk'aho ari kwa gusomana kwa mbere kwacu, biraza kumera neza bebe. Erega ibi ngibi ntaho bikora neza, wowe humura, uracyari uwa mbere, uracyari uwa mbere. Ni nka cya gihe amaso yacu ahura, nibyo byiyumviro ndi gufata, ndi kwiyumvamo imbaraga zidasanzwe. Nshaka kugukunda by'igihe kinini cyane. Ese uracyatse umuriro nka mbere? Rero niramuka wiyumvishe yuko uri wenyine, usigeho nyamuneka, kuko uracyari umwe wenyine. Nzajya mpora nshaka, nzajya mpora nkenera umwe, nzajya nkenera kugira ngo akore ibintu byiza. Ndagukunda kuruta uko nabikoraga mbere. Nyamuneka mbabarira, ntabwo nzi ibyo ndi gukora. Mbabarira, ntabwo nshobora guhagarika kugukunda. Sigaho kunsiga muri kano gahinda ndi kugenda ncamo. Nyamuneka ngirira imbabazi niba ukunda ibyo nkora. Nyamuneka nyizera, buri jambo ryose mvuga aba ari ukuri. Nyamuneka mbabarira, ntabwo nahagarika kugukunda. Ni nko kwiyumva ku nshuro yacu ya mbere turi kumwe. Ni nko kwiyumva ku nshuro ya mbere dufatanye, twegeranye cyane mukundwa. Ntibyashoboka kwegerana nanone bihagije, ariko tuza, uracyari uwa mbere. Ndibuka impumuro y'umubiri wawe, ndetse kandi ndibuka buri kimwe cyose. Nkibuka imigendere yawe, imitambukire yawe, nkakwibuka wowe wese. Nkibuka ya majoro yose, nzi neza yuko uzi ko mbyibuka. Rero niba wiyumva kuri wenyine, nyamuneka sigaho. Uri umwe nzahora nkenera mu buzima bwanjye, uwo nzahora nkenera ko abikora neza. Ndaza kugukunda, ndagukunda kuruta uko nabikoraga. Nyamuneka mbabarira, ntabwo nzi ibyo ndi gukora, ariko mbabarira nyamuneka. Ntabwo nahagarika kugukunda, winsiga mu no mubabaro ndi kugenda nyuramo. Nyamuneka mbabarira, niba nkeneye yuko ubikora nk'uko mbikunda. Nyamuneka mbabarira, buri jambo ryose mvuga nzi yuko ari ukuri. Mbabarira, ntabwo nahagarika kugukunda. Mbabarira, sinahagarika kugukunda. Iyi ni Please Forgive Me ya Bryan Adams. Njya igusobanurira nkanaye kugezaho ndi Kwizera Elize, binyuze kuri Mkwezi Entertainment Group. Kora subscribe, like, share ndetse na comment, cyo tubasha kubana no mu bindi biganiro bitandukanye Mkwezi Entertainment Group ikugezaho. Murakoze cyane, ndabakunda cyane.